Iserukiramuco ryiswe Ubumuntu Arts Festival ryari rimaze iminsi ritegerejwe ryatangiye. Rihuje abahanzi baturutse mu bihugu 13 byo ku migabane itandukanye. Iri serukiramuco rizamara iminsi ibiri ririmo kubera ku rwibutso rwa Jenoside rwa Kigali ku Gisozi. Ibiganiro byimakaza umuco w'amahoro n'ubumuntu nibyo byabimburiye iri serukiramuco. Bamporiki Edouard ni umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda. Ikiganiro yatanze cyagarutse ku mateka y'amacakubiri mu Rwanda n'ubuhamya bwe bujyanye na gahunda yo kwigisha abakoze icyaha cya Jenoside kwemera ibyaha ndetse bakanabisabira imbabazi. I wrote a poem because I wasn't comfortable to go to meet my uncle and ask him why did you kill people. But through my poem was easy because it was a poem. Then I catch him through poem. So when I grew up, I wrote a movie, a script called Long Coat. In Long Coat, I was challenging all Rwandans who participated in the genocide, in the killings. So it's not easy to stand in front of people and challenge them. But when you're using art, it makes sense. It makes sense. People meet your message when they are reading the poem, when they are watching the movie, when they are listening from your song. The art sector was my way to give out my message, to heal some of my wounds, and to make my choice. Bizwi neza ko abahanzi bagize uruhare mu gutiza umurindi Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Ariko nanone, ubuhanzi bwagize uruhare rukomeye mu isanamitima bituma bamwe mu bakoze ibyaha babyirega baranababarirwa. I wrote a movie, a script called Long Coat. In Long Coat, I was challenging all Rwandans who participated in the genocide, in the killings. So it's not easy to stand in front of people and challenge them. But when you're using art, it makes sense. It makes sense. People meet your message when they are reading the poem, when they are watching the movie, when they are listening from your song. The art sector was my way to give out my message, to heal some of my wounds, and to make my choice. Iri serukiramuco ribaye ku nshuro ya mbere rifite insanganyamatsiko igira iti ndiho kuko uriho, uriho kuko ndiho. Intego ni ukurwanya Jenoside, kubaka amahoro n'isanamitima, guhugura abahanzi no kubafasha kuzana impinduka muri sosiyete. Indi ntego ni ugusangira ubutumwa hagati y'abahanzi b'imico n'amateka anyuranye.